uyu munsi tujya kureba hamwe mu mihango iranga ubukwe bwa kinyarwanda mu Rwanda. Umusore n'umukobwa bashimanaga, imiryango yarabashyigikiraga, bityo ikabafasha kubana mu mucyo. Ubukwe bwari ishingiro, intangiriro y'umuryango mushya. Umuryango mushya ukaba witezweho kubyara abana, abana bazagura umuryango ndetse bakaba n'u Rwanda rw'ejo. Kera mu Rwanda iyo ababyeyi babonaga abana babo bakuze, bafataga umwanzuro wo kubashyingira. Mu kubona uwo bazashyingira abana babo, bazaga mu nshuti iza hafi n'iza kure, kugira ngo babe babarangira babone umuhungu cyangwa umukobwa utunganye bashyingira umwana wabo. Mu Rwanda harimo imihango yakorwa mu bukwe bwa Kinyarwanda. Imwe muri iyo mihango iracyakorwa na n'ubu, ariko hari n'itagikorwa. Umunsi tugiye kureba hamwe imwe muri iyo mihango. Umuhango wa mbere wari ukurambagiza no gufata irembo. Uyu muhango na n'ubu hari aho ugikorwa. Mu kurambagiza barebaga uburanga, ubwiza, imyitwarire n'umuco by'umukobwa, isuku ndetse n'umuryango akomokamo, kugira ngo amenyekane neza niba umukobwa yarahawe uburere buboneye. Mu Rwanda ababyeyi nibo barambagirizaga umusore, ariko bakifashisha umuranga. Umuranga niwe wagombaga guhuza imiryango. Gusa rimwe na rimwe hari igihe umusore ariwe yirambagirizaga, cyane cyane yaga bagiye kurambagiza umukobwa baturanye. Naho umuhango wo gufata irembo ni umuhango waberaga w'umukobwa. Umuryango w'umusore ujyana inzoga w'umukobwa. Umuranga akababwira uburyo uwo muryango w'umusore wabengutse umukobwa w'urugo muri urwo rugo, kandi bifuza ko yabagahuza miryango. Umuhango wa kabiri ni ugukwa no gusaba umugeni. Umuco nyarwanda, umuryango w'umusore niwe ujya gusaba umukobwa cyangwa se ujya gusaba umugeni. Ibi byaterwaga n'uko umuco nyarwanda igisekuru, ubwoko ndetse n'umuryango bikomoka byose cyangwa bishingiye ku mugabo. Gusa mu muco nyarwanda mbere yuko ujya gusaba umukobwa, ubanza kuraguriza uwo muhango. Imbuto zakwera bakohereza intumwa ku muryango w'umukobwa, bakababwira ko baza gusaba umukobwa muri urwo rugo. Akenshi mu muco nyarwanda umukuru w'umuryango niwe wabaga ari umukwe mukuru. Yaba atabishoboye bagashaka undi muntu umusimbura babona ubikwiriye. Umuhango wo gukwa, umuco nyarwanda bakwaga inka nk'inkwano. Inkwano ikaba ishimwe yuko umubyeyi yareze neza, ikaba n'ikimenyetso cy'uko umukobwa afite ahaturuka, atishingiye kandi ashyingiwe n'umuryango. Gutanga inkwano rero cyari ikimenyetso cyerekana ko umubyeyi yareze neza, umukobwa akaba ageze igihe cyo gushinga urugo. Hari indi mihango niyo twashyira mu gice cy'umuhango wo gusaba no gukwa. Iyo ni imihango yakorwaga ku mukobwa yari bushyingirwe ndetse n'umusore yari burongore. Ku musore yari burongore bamutega amasunzu, bakamugosha ubwanwa, bakamuca inzara, mbese bakamukoresha isuku ihambaye, bamwambika uruhushya cyangwa indengera z'abagabo. Hanyuma bakaba bamutanze kurongora, bakamwegera bakamugira inama, bakamwigisha uko azifata mu bukwe, uko azabana n'umugore, uko azarongora umugore, uko azacira imbazi, uko azakirana ndetse n'uko umuhango wo gusaba ukazajya n'undi muhango wakorwaho wo gutegura. Umuhango wakorwaga n'abaje gusaba bakazana inzoga bajya kubaza igihe ubwo buzabera. Mu muhango wo gusaba no gukwa habagamo imihango myinshi. Urugero ni umuhango wo kuvugira inka. Uyu ni umuhango wakorwaga n'umutahira, bakavuga amazina y'inka bazanye gukwa kugira ngo basange bazishimire, ndetse no ku ruhande rw'umugeni nabo bavugaga amazina y'inka basanganwe. Igice cya gatatu imihango iranga ubukwe bwa Kinyarwanda ni ugushyingira. Gushyingira bivuga guhuza umukobwa ndetse n'umuhungu bakava ku muryango mushya. Muri uyu muhango wo gushyingira hakorwamo naho imihango myinshi cyane. Tugiye kurebera hamwe imihango yakorwa muri muhango wo gushyingirwa. Uwa mbere ni uguhagurutsa umugeni. Mu muco nyarwanda nta mugeni upfa gusohoka mu nzu. Umugeni yabanza kwiburabuza akanga akanangira akarira cyane. Mu rwego rwo kumwinginga bamuhaga itungo, umuringa cyangwa ubutaka kugira ngo akunde asohoke. Yaba ageze mu marembo akavuna agati ku gikingi cy'iburyo n'uwo gikingi cy'ibumoso, tukaba duti tubiri akatuvuna avuga ati nsenyera iwacu ngiye kuba ku ruhande. Ibyo byamusuriraga kubaka urugo rwiza. Utwo duti yaduherezaga ababyeyi be bakamuherekeza, bamugeza hafi aho bagiye kumushyingira bakamushyira mu ngobyi. Ikindi gice cyabaga muri umuhango wo gushyingira kwari ukwakira umugeni no kurongora. Mu muco nyarwanda umugeni yakwa se atwajwe birongoranwa. Birongoranwa babitanga bitewe n'amikoro y'umuryango. Habaga rero uburyo bwinshi bwo kwakira umugeni. Hari aho yageraga bagahita bamuha inka yicaye ku birori bya sebukwe. Hari n'ahandi umugeni yasangaga batabye ingasire yikinanira mu bikingi by'amarembo, akayihagararaho sebukwe akamutera icyuhagiro, naho nyaruka akamukoza umwuko ku ruhanga, mu gatuza no ku ntugu zombi. Ni uko umugeni agahita yinjizwa mu nzu. Iyo igihe cyo kurongora kibaga kigeze, sebukwe w'umukobwa, umusore mushyingira n'abakobwa bari bamuherekeje bamusanga mu rugo. Icyo cy'umusore yabaga amutwaje umwishywa n'imbazi. Bagendera y'umugeni, umusore akayimwambika mu mutwe
hanyuma mushikiye akamuhereza inkongoro y'amata akayajundika akayamushyira mu maso avuga aya magambo ngo ndakongoye rimwe kanaka umuhango wakwe nakuru kuko bwa kinyarwanda ni ugutwikura ni muhango wari ugamije gusohora umugeni umuco nyarwanda ntabwo yapfaga gusohoka yarihishaga agatinya ntagire umuntu n'umwe akora kugeza yahera uburenganzira uyu muhango wari ugizwe n'ibice by'ingenzi no gukura abageni mu nzu kogosha amasunzu n'abana amata ndetse no kwerekana imbuto igice cya gatanu cyabaga mu muhango w'ubukwe bwa kera ni ibitekesho gutekereza cyangwa gukoza ku mashyiga cyangwa kubara amabyeyi w'umuhungu umwaga hagamijwe guha uburenganzira umugeni kuko yakwisanzura ku mirimo yose ikenera urugo rwe igice twasubizaho muri ubu bukwe bwa kinyarwanda ni guca mu irembo ndetse no kuramukanya ibi bice byakorwaga hashize iminsi mike abageni bashyingiwe abageni akajya aho umukobwa gukura ubwatsi bajyanye na se w'umuhungu umuranga cyangwa undi muri bavugira amagambo iki gikorwa cyabaga kitarakorwa umugeni yajyaga iwabo rwihishwa mbese ntagende ku mugaragaro kandi akanyura mu cyanzu gusura abageni cyangwa kuramukanya byakorwaga nyuma yo guca mu irembo icyo gihe ababyeyi b'umukobwa baritegura kujya gusura urugo rushya rw'abana babo mwakoze kubana natwe mukore subscribe tujye twigana byinshi mu mateka y'u Rwanda.